izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi tugiye gusenga twifashishije Zaburi 134 mudukubona 133. Tukaba rero tugiye kwigira ingobyi duhetsemo abihangana. Uyu munsi tugiye gusabire abihangana bose, ushobora kuba urimo cyangwa se utarimo, urabyifuza byarakunaniye, urabigerageza se birakugoye cyangwa se warabishoboye. Uyu munsi tugiye gusabira na twese kugira ngo uru rugendo rudusaba kwihangana turugende mu gitwari. Muvandimwe mwiza, mugenzi ugana mu ijuru, rero urasabwa kwihangana kugeza ku ndunduro. Hahirwa abihangana kugeza ku ndunduro. Haleluya. Abo nibo bazatunga ingoma y'Imana ho umurage. Twihanganire ibitugerageje, twihanganire ibitugoye kugira ngo tuzaneshe, tuzatsinde, maze tuzabe abagenerwa umurage w'ingoma y'ijuru. Gira amahoro ya Kristo rero muvandimwe. Nagenda mu mararongo. Marie Louise. Mwese nimusingize Uhoraho. Cyo nimusingize Uhoraho, mwese abagaragu b'Uhoraho bahora mu ngoro y'Uhoraho mu bikari by'inzu y'Imana yacu. Nimukesha amajoro mwerekeje amaboko ku ngoro ntagatifu, maze musingize Uhoraho. Uhoraho, naguhera umugisha kuri Siyoni, we waremye ijuru n'isi. Amina. Yeah.
Shimirwa nyagasani mana yacu. Shimirwa ko watugize ihanga rikomeye, ihanga ryawe bwite. Tugushimiye urukundo dukunda, tugushimiye ubuntu uhora tugirira, tugushimiye kubwo uyu munsi wongereye ku minsi yacu yo kubaho. Singizwa nyagasani. Uyu munsi rero tukuzaniye abihangana, babandi wagize ubwoko bwawe, babandi bihanganiye ibibagerageza kubera ko bategereje kuzambikwa ikamba ry'ubugingo. Abo ngabo turifuza kuba muri bo, nubwo bitugora ariko turabishaka. Uhoraho mutegetsi w'ijuru n'isi, dusengeye abihangana bose, ababasha kwakira imisaraba yabo, ababasha kwihanganira kuyigendana, abatayijugunya hasi ngo bishakire ibisubizo mu isi. Turabasengeye bose mu izina ryawe Yesu, kugira ngo ubakize, kugira ngo ubagirire neza kandi ubongerere imbaraga. Turabasengeye mu izina ryawe Yesu, tubashyize mu bwishingizi bwo mu ijuru. Abo ngabo bihanganiye imisaraba, abo bihanganiye ibigeragezo, abo bihanganiye ikibabereye ikigusha, bakihanganira kukigendana bagushaka mwami muzima. Turabasengeye mu izina ryawe Yesu. Yesu mwiza, umva gusenga kwacu, umva gutakamba kwacu, umva gutabaza kwacu, maze wongere kwihangana kwacu. Turabigusabye nyagasani Yesu. Giri impuhwe twumve nyagasani, giri impuhwe twumve nyagasani. Bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru, ibigeragezo ducamo tujye tubyakirana ibyishimo byinshi, kuko nyuma yo kugeragezwa tuzambikwa ikamba ry'ubugingo twasezeranyijwe. Ayo ni amagambo ari muri Bibiliya, kandi ni amagambo nyagasani Yesu akomeje kutubwira uyu munsi. Imibabaro tunyuramo rero ntabwo ikwiriye kuduca intege, kuko idashobora kugereranywa n'ikuzo ridutegereje. Twihangane rero ibigeragezo duhura nabyo, tube abihangana, kuko utazihangana kugeza ku ndunduro, uwo nguwo ntabwo azahembwa, ntabwo azagororerwa. Kwihangana rero bizatuma tuba abasirikare ba Kristo. Aba basirikare ba Kristo rero muri ka gatabo kitwa A Divine Revelation of Hell, muri chapitre yako ya 15, hari ahantu bavuga ngo ami ubwo ni ukuvuga ni nka arme, ni ukuvuga ngo hari ingabo za Kristo, abo yahamagaye abakura hirya no hino, azabazana
bakore azabaha imbaraga bakore ibintu bidasanzwe ku isi kandi ntibazaneshwa. For I'm with their strength, kuko nzaba ndi imbaraga zabo, ari njye nzabaha gutsinda, nzabaha kunesha. Amajwi yabo azarangira nk'akarumbeti cyangwa nk'inkuba cyangwa bazarangure mbese bazarangurure nk'inkuba kandi isi yose izamenya yuko ndi Imana yabo ko ari njyewe mugenga wa byose. Hano haravuga ngo their voices will sound like the trumpet. Amajwi yabo azarangurura nk'akarumbeti. Aka karumbeti rero akaba ariko nyagasani Yesu yanyohereje kuza mbabwiramo kandi ndahamya ko namwe muri kumva mukumva nk'akarumbeti namwe mugahitamo bakarumbeti. Ni ukuvuga ngo ijwi ry'akarumbeti ryaguteye nayo kuba akarumbeti ujya kubwira abandi. Ni ukuvuga ngo twebwe twese ababaye uturumbeti twa Kristo aho turi muri ya nouvelle evangelisation turi intumwa za Kristo aho turi mu kwihangana mu kunesha tuzakomeza kuba intumwa za Kristo. Nyagasani Yesu arabitubwira kandi akatwibutsa amagambo ari mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweli. Iki gitabo cy'umuhanuzi Yoweli rero kiravuga ngo nimwumve ibi ngibi mwebwe bakuru b'umuryango mutega amatwi mwebwe mwese abatuye igihugu. Ibintu nk'ibi hari byigeze bibaho mu gihe cyanyu cyangwa se mu gihe cy'abasokuruza banyu? Ni mu bitekerereza abana banyu babitekerereza babo, nabo bazabitekereza bigisekuruza kizaza. Ni ukuvuga rero ngo bibe uruhererekane iby'Imana yakoze, ibyo tugenda tubona tubigire uruhererekane. Umuhanuzi Yoweli rero arakomeza akabwira ubwoko bw'Imana akababwira uko bagomba gukora. Tugiye rero gusoma duhereye ku mutwe umutwe wa mbere umurongo wa 13. Bose barahamagarirwa gusiba kurya no gutakambira Uhoraho. Nimukenyere maze muganye mwe bahereza bitambo, namwe abashinzwe imirimo yo ku rutambiro nimuboroge. Nimurare ijoro mwambaye ibigunira, mwe abashinzwe imirimo y'Imana yanjye. Nimwitagatifurishe gusiba kurya, mutangaze iteraniro ritagatifu, mukoranyirize abakuru b'umuryango n'abatuye igihugu bose mu ngoro y'Uhoraho Imana yanyu, maze mutakambire Uhoraho. Umunsi w'Uhoraho uregereje. Mbega umunsi w'Uhoraho! Umunsi w'Uhoraho uregereje. Dore nguyu uje ari kirimbuzi uturutse kuri Nyirububasha. None se ntitwabyiboneraga n'amaso yacu ko ibiribwa bivanyweho, ibyishimo n'umunezero bikabura mu ngoro y'Uhoraho? Imbuto zumiye ku mayogi, imitiba ntacyici yihunitsemo, ibigega byarasenyutse kuko ingano zabuze. Nimwiyumvire namwe ukuntu amatungo aboroga, amashyo y'inka arangara kuko atakigira urwuri, ndetse n'amatungo magufi yacitse intege. Uhoraho ni wowe ntakambira, kuko umuriro wayogoje inzuri zo mu mayaga, ikirimi cy'umuriro gitwika ibiti byose byo mu murima. Dore ndetse n'inyamaswa z'ishyamba ziguhanze amaso, kuko imigezi yakamye
n'umuriro ukayogoza mu mayaga. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Uhoraho, turamutakambira kuko tubabaye, kuko tunaniwe. Nibyo koko mu bigega byacu nta kintu kirimo, yewe haba mu bigega byo mu mifuka, haba se no mu bigega koko by'ubukungu nta kintu kirimo. Ariko no mu bigega by'imitima yacu harimo gucika intege no kwibaza byinshi. Ubwo rero ibyo bigatuma duhora twibaza ngo ese nyagasani uzadutabara ryari, ese mana bizagenda bite. Duhora twibaza ngo amaherezo y'ibi ngibi nayahe. Twibaza amaherezo yacu bikakutuyobera. Uhoraho, tugirira ubuntu, tugirira imbabazi, maze uduhe ubudacogora. Duhe ubudacogora ku rugamba. Duhe imbaraga zo kwihanganira ibitubaho, maze tube intwari muri wowe. Uhoraho rero, ibiduca intege ni byinshi. Hari ibyo tubonesha amaso, hari ibyo twumva ku maradiyo, ku mbuga nkoranyambaga se, hari ibyo dusoma, hari ibyo se tugenda tubonesha amaso. Ibyo byose biratugoye. Uhoraho, mutegetsi w'ijuru n'isi, duhe amahoro yawe kandi utwongerere ibyishimo mu mutima. Twumve nyagasani. Hahirwa abihangana kuko bazatunga isi ho umurage. Nitwakire rero ibyo nyagasani aduhaye ku buntu. Aya magambo agiye kudutera gusoma mu ivanjiri yanditswe na Matayo umutwe wa gatanu. Twumve abahirwa, maze tumenye yuko uko wakwihangana kose uwo waba uriwe wese ufite ingororano yawe bitewe n'imbaraga washyize mu kwihangana. Matayo umutwe wa gatanu, duhere ku murongo wa gatatu. Hahirwa abakene ku mutima, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Hahirwa biyoroshya, kuko bazatunga isi ho umurage. Hahirwa abababaye, kuko bazahozwa. Hahirwa abasonzeye ubutungane bakabugirira inyota, kuko bazahazwa. Hahirwa abagira impuhwe, kuko bazazigirirwa. Hahirwa abakeye ku mutima, kuko bazabona Imana. Hahirwa abatera amahoro, kuko bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abatotezwa bazira ubutungane, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Murahirwa niba batuka bakabatoteza bakanababeshyera ku buryo bwose ari jye babahora. Nimwishime munezerwe, kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru.
nuko batoteje abahanuzi bababanjirije. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Nitwihangana rero tuzagororerwa, uko izi nterahirwe zose nitwebwe zihawe, nitwebwe zibwiwe, kugira ngo nitwihangana tuzabone ingororano yo kwihangana kwacu. Tugira amahoro kandi twihanganira ibitugerageza, tuzi neza yuko iherezo ryabyo rizabaho, maze tukajya kugororerwa. Tugira amahoro ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.